ikigo ndagira ngo byumvikane neza kije kije kizanya ubudasa muri uyu mwuga wo gutwara ibinyabiziga ubudasa mvuga ha kizanye uburyo busukuye uburyo butavunanye uburyo butabogamye kandi uburyo utavunanye ndabisobanura ikira kigo cya Busanza umuntu uzajya gukorerayo azajya kujya gukorera ikizamini cye ku isaha n'igihe yahisemo kimubereye hehe no kongera kwirirwa kuzuba ku muntu uzabaje Busanza hehe no kwirirwa umuntu anyagirwa arinde gukora hehe no kwiguta umunsi wose umuntu aje gukorera ikizamini icyo ni kimwe uzasaba amasaha yawe wagere kuri iyo saha kira kizamini cya Busanza ukuyemo igihe cyo cya administration cyo kureba niba koko wiyandikishije wujuje ibisabwa kugira ngo ukore igice cy'ikizamini cyonyine isaha imwe kiba kirangiye kuko iyo wicaye mu modoka ntabwo wongera kuyivamo uyivamo usoje cyangwa ukayivamo ari uko ugeze mu gice gishobora kuba cyagukuramo ntukomeze kuko nabyo birashoboka ariko se wakora muri mu kizami bikaba byaviramo ko uhagarikwa ukavamo ariko reka icyo cyo gutsindwa nkereke mvuge ko kiriya kizamini umuntu umukandida azicara mu modoka azongera kwihaguruka amasoje kandi bizatwara isaha irenga icyo ni icya kabiri birashoboka ko wanashukwa n'amasaha nijoro hawe mukozi ugataha saa 11 ukavuga uti giye mfite gahunda saa 12 usaza gukora ugakora ikizamini cyawe nkuko nabisobanuye nta zuba rizakwica uzicara mu nzu mu nyubako zihari uhamagarwe igihe cyawe kigeze bakubwira ikinyabiziga winjiramo cya gatatu haza uburyo bworoheye buboneye kandi butabogamye kuko ntabwo nta gitutu cy'umupolisi nk'uko abantu bashukunze kubivuga ngo batinye imyambaro ya polisi ngo ntibaseka ngo babareba nabi ntaho uzahora umupolisi ni wowe n'imodoka yawe n'ikoranabuhanga rikubwira icyo gukora aho uzahura n'umupolisi ni muri sirikirasiyo naho si uko azaba gukota ni uko kuko uyu muntu akiri umunyeshuri ataba yemerewe kujya mu muhanda nyabagendwa ari wenyine umupolisi azabicaranye ni wa wundi wamufasha igihe agize ikibazo ari mu muhanda nyabagendwa ikindi kijeho noneho kiyongereyeho no kugira ngo abakora umwuga wo gutwara ibinyabiziga baba ari mu rwego rw'akazi cyangwa ari mu rwego rw'ikinyabiziga cyabo bwite basobanukirwe neza gutwara imodoka mu buryo butabangamiye abandi kuko kiriya kibuga kirazamwo ibice byo guca muri rompwe kirazamwo igice cyo kuba wahagara mu buryo butunguranye kirazamwo namwo igice cyo kugaragaza uburyo ubasha guhindura vitesse ku bazaba bakoresha imodoka zifite transmission ya manuel ibyo ni ibice bizamo mu byukuri muri bya bice bisanzwe bine ariko haziyongeramo utundi tuntu n'ubundi umuntu asanzwe akora kugira ngo umuntu agaragaze ko azi gutwara kandi yubahiriza n'ibyapa icyo bimusaba rero ntabwo bije gukomeza ahubwo bije kuboneza neza umwuga kuwutunganya neza ariko abantu bagakora nta kindi gitutu kibazengurutse iyo bakora kandi bakoresha n'imodoka nziza zidafite ikibazo nk'uko bakunze kujya babinenga turabyiteguye buriya rero abantu hari ukuntu babyitiranya bakumva ko zira etape twagiye tugaragaza tuzanakomeza no kugaragaza mu bihe biri imbere zizahinduka nihakoresha imodoka za automatique nta kizahinduka uko uzatangira ukoresheje imodoka ya manuel ni ko uzatangira ukoresheje imodoka automatique kuzasoza itape zose ibice byose umuntu azanyuramo muri icyo kizamini ni nabyo umuntu azanyuramo azanyuramo muri icyo kizamini akoresheje imodoka ya manuel ni nacyo azanyura ni namu hazanyura nabwo buryo azacamo igihe azabakoresha imodoka ya automatique ni bice bihinduka uti nk'ibihe wenda birumvikana abantu bajyaga bakora demarage iyo bakoresheje imodoka ya manuel kuri
automatique ntabwo izahabye hari nta demarrage zabo ikindi aha handi ku modoka manuel tureba uburyo umuntu ahindura vitesse ntabwo kuri modoka automatique bizabaho icyo kizabaho no kugenda ku muvuduko wabugenewe kugira ngo barebe uburyo bubahiriza icyapa kirera mu kibuga wenda ikindi kiyongeraho gusa abantu bakeneye kumva kingenze nuko uzaba yatsinze gutwara ikinyabiziga akoreje imodoka ya manuel kimwe n'utunze permis yatsindi yakoreje imodoka ya manuel bizamushobokera gutwara imodoka automatique nta kindi kizamini akoze nta nubwo azabibazwa kuki yatwaye automatique ariko umuntu uzaba yatsindiye gutwara ikinyabiziga akoresha imodoka automatique ntabwo azaba yemerewe gutwara ya manuel kuko bizamusaba kwikorekeza bivuze ko azafite permis ifitemo inyuguti zigaragaza ko we permis ye imwemerera gutwara ikinyabiziga cya manuel buri muntu aba afite imyumvire itandukanye n'iyundi yenda nkuko watangiye iki kibazo umbaza uti harabazi ko tuje gukomeza permis oya ahubwo turagira ngo permis uzayibona zaba yimerita eko nicyo tugendereye icyo rona babwira ni iki ikigo cya busa burya iyo tuvuga umutekano mu muhanda ntabwo ucungwa cyane n'abapolisi kuko n'undi nta bapolisi dufite bahagarara kuri buri rompuwe bahagarara kuri musangano bahagarara muri metero mu muhanda buryo umutekano wa mbere uturuka ku mushoferi utwaye ikinyabiziga umuyobozi w'ikinyabiziga baba ari moto yaba ari ikamyo yaba ari ivatiri yaba ari kwasiteri cyangwa bisi kandi umutekano utangira iyo wiga igihe wigaga ikinyabiziga no kugitwara ugahabwa ikizamini ukagitsinda kandi koko ubimerita burya n'umutekano wa mbere kuko nibyo biguhesha gutwara neza nibyo bihesha umushoferi kuyobora neza ikinyabiziga akurikije amategeko atabangamiye abandi umutekano wa mbere urutangiraho rero gukwepa ikintu kigutuma ugira ububasha bwo kugenda neza mu muhanda buriya ntububanga umutekano w'abandi nawe ubwawe ntuba wikunze kuko uba wishyira mu bibazo kuko impanuka ibaye burya ihita nutwe ikinyabiziga n'utari ugitwaye cyangwa yangiza ikinyabiziga cya warutwaye n'icyundi warutwaye ngira ngo abantu bagomba kumva imyumvire igaheraho ko kwiga gutwara ikinyabiziga bitangirira uburyo we wize n'uburyo ushaka kubona mu perima nagira ngo nongere mvuge ikindi kuko mbonye no mahirwe kuko dufite abavandimwe n'inshuti arakubwira ati jyewe rwose mbona ko nakorera ahantu ntigiye akumva ko niba yarigiye ku gisozi ikizamini agomba kugishyira ku gisozi kubera iki imihanda yo mu gisozi yigiyemo irimo hano arayizi ariko tuzaye twibukira ko ugomba kwiga imodoka nk'uzaba muri Amerika ukiga imodoka nk'uzaba mu kindi gihugu ukiga imodoka nk'uzaba no mu Bwongereza batwara mu rukundi kuboko ntabwo rugomba kwirimitinga ku kinyabiziga kimwe ku muhanda umwe ku hantu hamwe nkaho nujya gutwara imodoka zayitwara ahantu aho ngaho gusa buriya n'ukwirimita n'ukwishyiraho imbago bitari ngombwa nagira ngo ibyo ngibyo byose byumvikane iki kigoro cya Busanza kije kugira ngo abantu bizere mu gutwara ikinyabiziga bibongerere ubundi bumenyi kandi byagure n'umutekano wacu mu muhanda kandi ntabwo bihenze nyuma y'ibyo nakubwiye byose ntangira kwihuta kutabangamira kutabangamira igihe cyawe kutagirwa kuzubuhagaze igihe gito yukoresheje mu buryo butabogamye nk'uko abantu babitekereza ko abantu bavuga ngo umupolisi yandeba nabi icyo gihe nta mupolisi azaba hari nkeka ko harimo inyungu nyinshi zo kuba umuntu yagana kiriya kigo ariko ikindi bamenye ko nsobanura nanone kuko mfite n'amahirwe nuko iki kigo kije kuwunganira izindi site zari zihari hari abantu benshi batwandikira bakavuga batese ngenza Rusizi nze gukorera Busanza oya amasite ya Rusizi cyangwa ba Rusizi bakoraga hazakomeza ariko nanone igikorwa nk'iki ni igikorwa cyiza kizakomeza kwaguka uko imyaka igendiza birashoboka ko mu minsi iri imbere ibigo nk'ibi byaba biri mu ntara hirya no hino kugira ngo abantu bose babashe gukorera ibizamini byo gutwara ibinyabiziga bakoresha ikoranabuhanga ni naho tugana ni nacyo cyerekezo reka tubanze
tangirane niki ariko mu cyerekezo muri vizo y'igihugu muri vizo ya polisi y'igihugu niko bimeze niko biteganyijwe iki cyo cyo gukorera tendere mu busanzwe inanga itegeko rige n'ibiciro ntiryahindutse ibiciro ntibyahindutse nibyabindi nkuko bigenwa nta kirahinduka ikizahinduka ni igiciro kimodoka ukoresha sinzi urabyumva ko hari igiciro cyo gukora permi ariko ni igiciro cyo kuba wakwishyura imodoka uri gukoresha icyo nicyo kizahinduka muri aka kanya navuga ko abazabibona uko abantu bazajya buzuza imyirondo yo mu irembo basaba bazajya bona ibiciro gusa icyo navuga hangaha navuga nuko biri munsi y'ibisanzwe Merci. Merci.